Nanana kunzi mareya we umusatsi wose unyarukiye se mucete yego aha mwana wazanye se nkugira yo kosora menya kugura ibintu byiza ntibaguhendara oya ntago bampenda jewe ndekavukire ikigari hose se singe wihahiraga njewe ubwo reka nyaruka ariko proranzura rewe papa umusore ku makemno minsi ipake urandebere uriya musazara umuntu unyura ku muntu atamuvugishije ugize ngo iki yuruti muzeye keve Karame. Eh. Ari, se ni wowe sha? Eh, ni jewe. Umeze ute se? Ameze neza. Eh, oya nanje ndaho ariko sinakubwiye ko iyumeze neza nanje baruko. Mbameze neza. Eh, ni ukuri. Uhamagaye ari cyangwa Eh hari ikibazo se ariko kuva na kera rwose nakubwiye ko ntacyo nakwima bashaka kukubwira ngo umpe amafaranga nyine nisukishe umva nawe da ubwo se ninjye wanga kuba kanyange mwa oya rwose ndayaguha nta kibazo ariko se ubwo birashoboka muri kwishurira nuko sha felicitation rwose ntugire ikibazo rero kandi urabizi ko rwose ntacyo nakwima ntugire ikibazo n'impuguka ndayohereza kuri mobile roman ndayaguha rwose ndayohereza sawa kusha jari sasa mwirwa mukurura na nkimbwa n'imiriso none uri sise akubwo ni yapanel iki kuvugisha amagambo ameze gutyo tamvugisha se nimwamombeje 1500 ikesho gose behombeje mugenke ikese ndakubwiye ko twe dukandwa n'imirindi y'imbeho ruba n'imbeho iki ariko nje naratasiyo aha akiri ibi bijumba ubijyane mu nzu numara kubigeza mu nzu ufate ibishyimbo ubironge numara kubironga ubiterekeho hanyuma ufate bya bijumba nabyo ubironge ubishyireho yese se yabyutse kare maze ukigenda ahise agukurikira uriya nawe akazi kazamuye sinari nasize mubwiye ngo abaretse kugenda mbanze mutekere agenda ariye koko oya wigira ikibazo n'ubundi ngiye kubikora vuba vuba ndahita mujya mu nzu gira vuba mutekere si so wakubyaye wiyamaza gacupa navuga namenye ikibi mutera di Nikagushabiranya wirware seki erega ni wakareka nashatse kuryama ni wagoyeka hano hepo kwa habi yampere hano musore wigize wampere kuna ningumi ikimukatira no mukabade ngo ni yishura ki kumuhe ha urugara salama muganda meze nda ya kamishi cyane ukushara urugara ibyaka birumaze muri gereza
Nezi kuzafungu urwara ritsinzoka. Ko nari mfunzwe se nari mfunzwe muhogo. Usa kutarafuga kano kabari. Wagira ngo ari umuntu siba kurangura inzoka. Gusa ibyo bihore akabari gahore nagereza. Simwe muziduha. Usa warabona mukankusi yenge inzago cyangwa kanyanga. Oyiza ni ibintu bya kanyanga. Ibyo ngibyo ntibiberezwa hano nabiretse. Homora reka kugira ubwoba. Aha moka tuzo tuzo hamwe mbago ngubwira umva se. Nanoza namakuru ya kanyoto wandusha. Kaka bwa kanyoto? Kaka ndi kumuriza. Dore gaheruka hanejo. Ubukazongera kuza hano. Ariko naranguye. Wagira ngo umunsi ndangurira kaba kawuze. Wagira ngo dufatanyije ku kama amafaranga. Kandi kaza kaje gusogongera. Nshatse kuvuga ko niri hano umunsi wose nakabona. Kireke ejo. Ejo akabara ku ejo nibwo nzarangira. Ubwo rero mwarimu uzi ko ngiye kuba ikimuga. Muhumure. Cyangwa wasanga ari ibyo wigiraga? Ahubwo nze gusubira kuri cya cyuma. Papa turagiye. Nyumvira. Biragaragara ko mwese nta wishimiye ko nakize. Uretse kumbaza ibibazo nk'ibyo turarya iki turanywa iki. Gusubira ku cyuma. Nasubundi kirihera kamye kukireba. Barero mubwira wa mugabo sigahona kubahuka bayango tugize sigahona kubahuka uzi ko mfite umushobora kubita nka kuvuza nka kugura ubwishingizi imyaka 5 wabice urya udakora mugabo ngo ngarura ni gihe umva uvuze nyuri ubwo ko yapfuye se ubumwishi urumva kandi ibyo ubikoze imbwa zakuriye izo mbwa naziguriye inyama zikabare wezere Shagira vuba. Ariko sa nange imbwa ngahura nazo. Nazigurira inyama. Ariko muri izuri imbwa nkuru. Senja mvugana n'abakene sha. Umva. Umva sha. Muzonje kungarukira mu kabari. Amuhanya. Kamwari femba kamucabiranya. Akamwari femba kamucabiranya. Hari ya hose. Hari ya ndahabo. Njye kuva I Kigali. Urumva? Mushiki wanjye arambiye ngo hose nahana. Bahita baguterera igiti. Ubwo ni mukwawe. Ese umukobwa ari he mbere wambwiriye yaba ruhagera ubu ntaba yahagira. Wirambirwa shaka. Maze kuvugana kuri telefone ambira ko ari mu nzu. Ubu ari maraza. Kinanga abantu batagira gahunda niyo mpamvu nkunda abanyakigali buri. Ahubwo Simuze. Ari mu mukwe. Ari. Wee. Yambe. Na. Ni me. Akusigaye ameze neza rwose. Oya. Rero. Nise genda. Ni warusanze ngiye nubundi. Nari. Nase mutanara. Mutanara ameze neza. Sha musurize rero. Ariko raho musubira. Nta kibazo ndamugusa. Ah,
gakobwa kanje nkunda papa nari muzaniye ibiryo eh byana mu nzu nduva nduva rapete mibe ya none se mami wari eh nasangiye na mama eh okay bo ngira nta waru waranze aze hano ubundi se na waru barari he gendure mu gikaru banza ari hore mubwira za ndangure dore inzoga zashize mubwira abangu ka za ndangure na waru bara papa ari kugushaka ga ugendera muri inzoga zashize basi wika ko twabasigayemo na 500 cyakorye maze tamwe twabasigayemo kandi ubujura bwawe burakabije basi ariko ntago nkwiba cyane ariko bagahora ntago zongera kukwiba cyane gende hute ntabwo ujya wica gakunda ehe mu kubanzura abanza kandi kwikurikira n'ukuri ubwo kandi wagira ngo ndakubeshye nibyo reka da sinabona umwanya wo kukubeshya ariko se ubundi amakuru yawe ni meza muri make se merewe meze neza ahubwo mwebwe nta wundi nanjye ndaho nabikubwiye kera kandi ko iyo amakuru yawe ari meza nanjye nanjye aba ari meza kugusura oya ibagije bimbayeho iwawe oya pe reka koriyo na kabazo nge mpora nitatoto tanga n'urwara rwose mbese urebye iriya ni nk'ibintu byatugwiriye mbese byangwiriye ariko nta n'ikibazo kirimo ahubwo se ubundi twapanga umunsi ahubwo reka nkubwire reka ntahe nasize mu rugo nabahari ubu uragiye ko taza bakamerera nabi shareka oya ahubwo reka nkusezere ngende oya ningomba kugenda ariko si ubwo ugiye nta n'ikintu dupanze rwose oya reka ngende badasanga nahari bakamerera nabi ubu uragiye ko ubu uragiye ahubwo mwirirweho neza ndaho ugenda ubitekerezeho ariko yego ntabitekereza ubwo naho kuri telefone yego ntuyikureho yego hey.